gasiga gwino hano. Ngorero wa mwana zira hene no se ntiyaziguze ushatse banakwitahira cyangwa se ndakaguha akazi ariko ngiye nigiriye i Kigali sinzi nyine ko mwaza kubipanga ngiye ndagiye. Ese manu uko keneza abandi wazigurishije manu? Nazigurishije ahubwo nayo ikintu kimwe ugiye kumbaza niba ugenda kuguha akazi simbizi ngiye kwifatira ibyanjye nigendere. Karori agiye reka njye kuri mugamba njye mubwire iby'iheneza. Yewe sha kugiye naguhaye akazi urabona izene zizaragirwa nande waje nkaguha akazi ukajya uziragira. Mugamba njye mugamba azikore ihene zawe bazigurishije bazijyanye. Ngo ni ibiki gashu? Dore ihene zawe wa muhungu arazijyanye yazigurishije. Karori mutindi agatindi gasani kanjani ihene ni kandi. Karori yazijyanye arazigurishije. Dore umugabo wasiguze nuriya uri harahirye. Karori nyagutarwe ku biti sari he? Karori dore Karori yazigurishije. Uwo mugabo nyakugura isanduka ari he? Wanguriye ihene nyaguhena amaraso. Ari he? Dore umugabo waziguze uri harahakurya iriya yaziguze mu kanya gashize. Dore nuriya mugabo waziguze. Nuriya mugabo ni uziguze dore yaziguze. Niki kigabo kivyimbye? Dore nuriya waziguze rwose. Ako ubundi ihene zanjye singizi. Ihene zanjye se n'ubundi ko ndi kubyibona. Ahubwo mbwira ngiko. Wa mugabo we ihene zanjye uri kuzishaka hiki? Izene ko naziguze urambaza iki? Yakugura isanduku we ihene zanjye nizo uri kuvuga ngo wawe. Mwese izene nizawe. Yabaye naho tukaryana. Yabaye izanjye igiye nazigura. Ko mfite umurungi ko mfite inyandiko za naziguriyeho gutumbwira ngo ihene nizawe. Urakandikisha amaraso ihene nizanjye ubwo nkubwire. Nizawe uzikuye kandi mfite inyandiko naziguriyeho. Ufite inyandiko? Mfite inyandiko. Izene ko naziguze na Karori. Akaba hari abagabo tukaba twaziguze twandikiranywe gutumbwira ngo izene nizawe. Yega hari ubwo wanandenza amavi. Ntago nakurenza amavi. Yakumunika umusozi ukaminuka undi utembagara ukuruzinda je ntago nakurenza amavi. Gihoresha tuzakizwa n'ubuyobozi wowe. Sibyo tuzakizwa n'ubuyobozi. Reka nigende. Ashu igende. Bose we ratanyera akazi n'undi ko giye shaka amafaranga bose wambabarukanye akazi. Hello. Mwiriwe neza mubyeyi. Nitwa Rumuri. Hari ikibazo twari tugize cyo kuyobya amafaranga kuri simukadi yanyu. Yego. Nukuvuga ngo rero twari tuyobeje amafaranga kuri simukadi yanyu twagira ngo tubabwire imibare mukanda kuri telefone kugira ngo tubashe kuba twakongera kuyisubiza cyangwa kuyabona mutwemereye. Okay. Aho nta kibazo rwose. Sawa sawa. Murakoze cyane. Sawa sawa mubyeyi. Yes, hello. Mwiriwe neza.
nitwa iryawe, umukozi wa MTN Service Center Nyarutarama. Mbo hari ikibazo turutse ku mukozi wacu mu masaha make yashize cy'amafaranga yoherejwe kuri imbere yanyu. Yaba yabahamagaye byagenze bite? Mwavuganye? Yego. Okay, mwumvikanye ko muri buyamusubize cyangwa turabroka ku mahitamo ko tubroka konti yanyu iminsi 30. Hanyuma bikazabateza ingaruka z'uko umunsi uzongera kubrokorwa amafaranga nyirayo yasubijwe, bishobora kubaviramo kuba konti yanyu ishobora kuba yaba inactive igihe cy'amezi 3 akurikira. Yego. Yes, mwavuganye. Okay, alright. Mwumvikanye iki, musubiza amafaranga cyangwa turabroka konti yanyu? Amahitamo ni ayanyu kuko ntabwo duforcinga abakiriya. Yego. Igishenzi cyamvumbuye. Urushenzi rwatuvumbuye batende. Reba igihe cyose mani maze ndimo ndatumutwe kuri uyu muginga. Abazenzi basigaye barabimenye. Man, nagushakira undi nyine wongera ugerageze. Abashenzi bamenye ubwenge bro, bamenye ubwenge. Reba gihe mvuga, kumbe yarabizi ko ngiye kumuhamagara. Ahubwo ntaribagirwa bro. Uri kwibuka hari ibyo uvuga ngo ni gake. Kagibwami se. Kagibwami. Mama sumye kwa mujama nabwiye nyine dufitanye gahunda uzava mu ntara. Uramujama tumaze kuvugana mu kanya ambwira ko amafaranga amaze kugurisha ngo ihene yarangiye yatunganyije, sibyo agiye kuzana amafaranga, sibyo? Please, ibi ngibi ndabona byanga amafaranga yanze kukumva imotsi byanze, sibyo? Tugiye gupanga bigomba kugenda. Wowe byanze bikunze ni umuturage, turakomeza tuvugana kuri telefone, sibyo? Akiza urumva arajya ku murongo wa bisi. Ukora uko ushoboye kose uri hafi ye, umenye ngo byifashe bite, urebe niba byibura bashobora kuba yaramenye n'ubwenge kuko niba mu gutwara abana mu cyaro, sibyo? Ukaba waraje Kigali nabasha kukwibuka, kumutura biragora ndabyo. Ariko natakwibuka, biba byarangiye. Wowe umube hafi ukora uko ushoboye kose, sibyo? Ahubwo sinzi usuma amagana. Mujinga arabipasha. Mujinga arabipeka muhamagara. Alo, yes Karori, yes. Yeah. Sha uri gutinda mwana karakazo basanga bakajyanye. Ay. None se ubwo su ugeze he? Iminota nga 10. Ugera Nyabugogo? Fata kamoto, fata. Noneho nugera muri gare ndabizi biraza kugucanga, sibyo? Biragucanga ndabizi. Akosha mwami ukihagarara biragucanga ndabizi. Woze kumamagara, sibyo? Ndeta nkurangiye ukuntu uri bigenze kugira ngo ungereho. Sawasha. Man, bro. Jinchi yaduhatu. Shaka bisa buriya ko mbibona. Nubwo diru ya mbere ipfuye. Shaka turayarya kabisa. Aribwa bro, aribwa. Rwose. Ahubwo reka nzinga ibikoresho bigiye kuri akandi kazi kugira ngo mbe hafi y'uramuji, sibyo? Noneho ubwo tuza kumufatanya. Mbere cyane kabisa bro. Ntabwo se tuba turi mu mikino. Umose nawe Imana, Foil musaza. Bazana ubugoryi tubaraburiza. Wabo kuko ntago babazi ko i Kigali iba yikaragasha. Kigali uko igenda iri musunga nawe uba ugomba gucana ku maso. Gusa nyine nizere ko kiriya kigo cyo mu cyaro bagiye kugikuraho ubucwa bufatika.
Nyamirambo yego ntabwo mpazi hafi ubona hano nibwo ngeze mu mujyi cyane hanze cyane gusa ndabigenza wowe ntabwo urimo kubyuka nahereye akanya guhamagara nakubuze gusa wowe ariko ntabwo rero ubona abaza nimara kumubaza kugira ngo ahamagare mubwire nta kwandiko ntabwo nyizi okay sawa dore ntabwo ahamagare mu kanya uko bimeze yakajya ibwami guturuka Nyabugogo turazamukanye duturuka hamwe ariko ntago cyapfa kumenya se wowe umujyi igihe mumazemo umura rwose ubu ngubu umuhanda ari gukandagizamo ikirenge cye ndimo ndamureba mwana wewe ntugire ikibazo wamwe ese natagatanze hose ari guca mu muhanda umwe nkaca mu wundi tugahurira imbere oya ahubwo umva ahubwo wowe muhamagare umubwire ko ugiye kumwohereza umuntu uza kumufata tumuhamagara ahubwo mani byanchanze mani mbona zenguka umujyi wose byananiye ngo unyohereje umuntu wo kuza kundeba yambaye gute asate ari inyuma yanjye okay Fela nizo genge zambara kufi poshi nabitwa izanjye muranye na life good nkirindi ndege nibyo bimbara cyagorozi washyize muri plan step back imbere sinaka ngo cimwe kwa mbalade shiro gusobanura rakanene ko usikenze ko uranko ndazitese amakuru musa usikenze ko mani mutabonanye
uzigera namamagara ndagiye ngo noneho ngo mbonye imodoka y'icyatsi ngo mbonye imodoka y'umukara ibyo wazabibamo reba reba telefone yanjye imeze nkaho ndebe telefone none se ko wari umurengeje se mwana ibipangu se si ibi ngibi cyangwa wari wabyibeje tumanutse mutera sitori nyine ndagotwa dore rero sasa muhungu wanjye sibyo gahunda ukuntu imeze dore ibipangu uzakorera mu dore sibyo ukuntu gahunda iteye urabona nta kampani zikoresha abakozi batanditse batanotifiye bahabagiye badafite ibyangombwa byuzuye kugira ngo urabyumva dore ukuntu gahunda imeze hano aho harimo ibiki se ni imyenda yanjye n'ipantaro turebe use imyenda yawe irimo shayi bimeze ite mwana wanjye imyenda yawe imeze ite kuko nta myenda mishya bahita babahara ari mu gito ndabona igerageza nubwo ko wazanye mike se mwana urambara imyenda itatu none se kari ko mpagaze nyine ni mu mpema datangura imyenda hanyuma se amafaranga witwaje ambwira gufite ari hehe koko amafaranga aruzuye 80 ihene nazigurishije tumera ubu nta kintu nsigaranye mu rugo nese amatungo yose wayagurisha koko nayagurishije amafaranga muri kuri telefone iyi se iyi ngiyi ntugire ngo iyi fone ni nzima nuko wenda ushaka kugira ngo ni nzima nuko ari tuno dutushe twawe no okay nta kibazo dore rero ku gahunda iteye sibyo urabona system hanga ukuntu ikora urumva hari ibintu byo kujya kudekarara sibyo ukadekarara umukozi sibyo ukamushakira ibyangombwa ukamushakira tin number urumva bakareba tin number y'imyenda izamukwira sibyo urayizi tin number oya ntabwo ni ukuvuga ngo buri muntu wese agira imyenda agira tin number nyine ni nimero y'imyenda wambara imyambarire noneho tujyana imyenda uzanye iyi si ukwira neza iyi wazanye yawe irambwira rwose turayijyana bakayipima bakareba tin number yayo urumva barangiza bagahita bashyira muri mashini se yarayizi reba mashini yenda yibuka ndayibuka mu ishuri hari iyo twayadukoresha mu mibare oya ntago ari iriya hari indi bita microonde urayizi microonde ntago blender urayizi oya no nizo rero baragenda bakabishyira muri blender bakayishyira muri microonde sibyo noneho bakagenda bakagushyira kuri tayi neza bakagutunganya fresh sibyo bakakuzana uniform igukwira ku buryo uzajya uyambara ukavuga uti hano nenda kanga abana ibaze ya uniform ushobora kwambara ukajya n'iwanyu bakajya babona wambaye neza ikigali se zero twambaye neza dore za twiyambara ibintu bimeze gutya ariko ibi ntago tin number yabyo narayongeresheje jewe ibi ngibi rero byo twambara mu rugo rero oya none tujye kugwira ibindi bishyashya bikugira umusirimu bishyashya bikugira umusirimu kabisa njye nambara ipantaro nshyashya none rero sasa nambaye n'inkweto nk'iyi byose iyi ngiyi bayita bayibonye hari n'izindi telefone nabonye nazo baraziguha rero nk'iyi telefone umeze ifite ntabwo wakwemera kuyikoresha akazi imeze gutya iyi ni telefone ubundi se ubungubu iraka cyangwa niyo twavuganiraga hose niyo twavuganiraga n'irimo n'amafaranga n'irimo amafaranga bambwiye ngo nishyire kuri telefone reka menye ibitse sibyo none nkubwire impamvu nyibitse ni ukuvuga ngo ngiye kuyijyana sibyo njyana n'iyi myenda yawe bajye kuyipima bayihereze tin number iri buze kuza kugira gute kuyitunganya noneho niturangiza twabisoje neza ndahita nza nkurebe ngo uhamagare ngwene ngwino tugende none mu kazi uhita unatangira bahita banogwa na avance bara amafaranga avance ntabwo uyizi se oya ntabwo mbizi avance siri salere hari ibyo njya numva mu iwacu iyo bibaye avance bara amafaranga menshi cyane babaguha ni ibyo rero uzaje mu mafaranga 50,050 bya buri kwezi nta kibazo turabigira ijana turabigira ijana nta kibazo humura amafaranga arahari ibintu biriho sibyo ubwo rero ikintu tugiye gukora ugiye kugenda mugenzi wawe dore reba kabaraza karariye ku gipangu wabonye ku gipangu kikinjira muri ibi bipangu byanga ugiye kugikora ugiye kugenda ubuhicaye utegererezeyo sibyo tukuzanire utuntu twawe twadushyize ku murongo neza uzitangira n'akazi ari ikibazo ahubwo ngira ngo ndabaha amafaranga kuri telefone hoya telefone ahubwo telefone urayo se tuyakoresha wowe urambwira password ahubwo kuko nawe bagomba kwihindura kugira ngo ufite umutekano w'amafaranga yawe baguye na kufre foro bajyaje uzajiramo ese nibiki umubare banga ariko si umuhungu wanjye nawe rwose rero umwana wenye biri umuhungu umubare banga se nuwuhe dore umubare wawe w'ibanga ukoresha kuri mobile money wa undi wankiriyemo igera mu mujyi
ese none se n'amafaranga wayabikije uyu munsi se hera zigurisha mu gitondo amafaranga wayabitse uyu munsi okay sawa nta kibazo ubwo ahubwo banza telefone ufite telefone hariya aho ngaho nzara kwishe ntugire ikibazo byose hari imireti amakaroni amafiriti imiteja amanyama amafi byose ifiriti ntabwo nzizi ifiriti ntabwo zizi ugomba kuzimenya bazita chips mu kirimi cy'abanyamerika nta kibazo noneho shyiramo sagatoya zero ko mutarimo kumbeshya ntabwo mwana w'iwacu twakubeye shyiramo umubare w'ibanga tubanze turebe ko ari nawe password nako password yongeye ko nayo shyiramo umubare w'ibanga turebe nabirangije okay Mr. Karori ja sawa ni ukuvuga ngo ni message se okay nta kibazo okay tabona bikora iki message barakohereje muri cyo muri migration urakizi ntabwo migration nyizi migration umva noneho nyamugenzi wagiye turi kugana ukuntu tugomba kubyihutisha kugira ngo bive mu nzira mbona akazi sasa uyu muhungu no afite na discipline mwana uskuru kera mwa twari inshuti no kuraje kujya Kigali maze imyaka ako se twumvikanye ko imyaka turi bujya kuyipima wowe ufite icyo kibazo ahubwo enda telefone yawe sibyo isigarane noneho ubwo twe tujya kujya tuyikurikira uzigende cyo kuri kanka barazana kubwiye amafaranga yanjye ariho ibintu byose n'iki kibazo nta wese kandi nakubwiye ko nabo bagomba kuyapima utugenda hariya ariko ntaribagire byakabaye byiza urabona iyi telefone sibyo byakabaye byiza tujyanye nayo bakayipima kugira ngo babone ukuntu bazaguhereza na biriya binini byacu so bibona biriya by'ibitaci nka kiriya si cyiza se tukakwigisha no kugikoresha ari ikibazo genda ikindi kandi iyi shati rero nayo ndabona bakugombye kuyipima kugira ngo imyenda yose barebe twari tuyisize ahubwo n'uyu mupira nawo wume sibyo noneho ibi bipapa se ashyira ibi bibodaboda reba uzi ko nta nkweto twari tujyanye kandi nta nkweto wazanye sha gusa namenya noneho ku mugani zana nkupimire n'inkweto ariko sha ufite ururengero runini wa muhungu ubu se uzabona inkweto zigukwira mwambwiye ko ari mu ruganda ko zishaje se inkweto ariko ntacyo genda ugiye hariya sibyo noneho tujya kubipimisha tureza tukubwira izamuka nta kibazo mubanguke rwose sawa twagiye sawa wicara ukomeze wicare sawa mubanguke ubundi abakiranye ngera ndababwiye babanyeshuronje kimwe nanjye Musanze ntababwiye ndababwiye ati njyewe nta n'umuntu uzanyirana no njyewe nta nubwo babizi ngiye mpemba 100,000 babyita umukino leta ngura imodoka batera amazi njyewe uzi ko hano uhamaze amasaha agera kuri 7 ntabwo uzi urumva ko nakumenya gute natwe turi kumwe mwinje kureba nabo bagiye bagahera njyewe wagira ngo mpamaze amasaha 24 naho ahasa ni mu rugo bagusize oya njyewe bagiye gupimisha imyenda yanjye inkweto byose naragenze ndabona kuba nagera i Kigali ngo bagiye kugira iki nategereje ariko niba n'amafaranga cyane ntabwo ngo wagize iki n'amafaranga yanjye bayatwaye ngiye n'umwe none
nageze kare. Amasaha 7 nayibariye nge nabyiboneye muri telefone yanjye. Nza hano nsanga umuntu kandi ahangana n'umuntu ukwiriye kwamara n'umunota. Ahangaha iyo warengeje iminota 5 duhita tuza tukakubaza ibintu urimo. Nese ntihajya ngo naburi kunyibuka neza. Ubu se wibagiye umuntu wakwambukije waje ubaye uri kugenda ureba impande n'impande byagucanze wabuze. Ariko urumva nakumenya gute n'ubwo wanyambukije. Hano ngenda ndumiwe none nagenze nabona kuva nagera i Kigali koko. Ariko ibintu bimaze amasaha 7 ni inkuru ndende reka nicare banze babimbwire neza. Kubyagenze bite? Naje igitondo barandangira. Oya vuga cyane ntago ndi kumva. Nese n'inzara yakwishe. Nta nubwo urarya kandi umunsi wose. Kumiro kaba. Ngo byagenze bite se? Naje mu gitondo nzenguruka umujyi wose nshaka abantu ndabashaka. Ushaka abantu se nyabaki? Abo twahuye naturutse Musanze. Nje kureba umuntu yari yambwiye ko agiye kundangira akazi. Hanyuma bampa 1,100 nagurisha ihene zanjye byose ndabigurisha. Nese wabigurishirije iki kandi wari ubonye akazi? Nyine nagira ngo mbona itike yari bambwiye ngo nzane n'amafaranga. Nese itike y'ibihumbi 80 baho. Ariko kugira ngo ntago wabyumva byandenze. Ako wanasanga niba ari ibisambu se byaba ari ibisambu. Bari bambaye neza ariko nyine ngo nibwo wari ugeze Kigali. Bwari ubwa mbere se gusa. Bwari ubwa mbere ni nabwo bwa mbere ngene nakanagiye mu mujyi njya hano ari imodoka nyinshi. None se ko wambaye ubusa wasaza? Kandi aribo batwaye imyenda yanjye bagiye kwipimisha. Ubwo ngiye rero nangiye guhamagara indera ngo baze bakujyana. Kuko nakubona umuntu amasaha arenze 7 aryamye mu hano yambaye ubusa nta nkweto naki. Nari nzi ko wasaze ubwo byari byanacanga. Abanyambukije nyine n'ababanzanyemo none se ubu ngubu iyo mbimenya nyine nako yambukije nyine buriya kiragiye inaye bawiyonje inaye ntagengera ahantu uba ndagatera. None se babikwamburiye he? Hariya nakwambukirije nangaha abansize bahita baca hehe? Baciye hano. Ngere nkurikije uko numvise ibintu bikumbwira ngo abantu bambaye neza ngo baguhamagaye ngo bakurangira akazi ngo wagurishije ngo amatungo 80 ngo amatike ngo akazi ngiki n'amasaha 7 yose nabonye umazanga. Uzi ibintu byakubayeho my friend? Sha wowe ntago uzi ibintu byakubayeho rero. Reka mbikubwire bagutubuye. Ntago biba bakwemeje abahungu Kigali se barakira. Masari igiceri tasikira hanga bacyemeje kabisa. Ubundi nayi Kigali nta mikino. None se ko kibaje kikagenda nanakiguriye n'akantu ngo kirye dore ko cyabwiriwe. Ubu kirabaho giti. Ntacyo nyine inzara iragitsinda muri iyi Kigali. Uwo musore ino mubaze. Meze bite? Wasaze ko mbona ukora siporo wambaye ubusa. Mwana w'imbaza byinshi mwana wowe ndangira nko mujyi wa Musanze irebere. Mujyi wa Musanze? Mbise neza. Cyangwa yego ahubwo ndaburi minota ingahe ngo mpagere. Umusa waye unayobye. Ayobeye aha turi ni rwa Rutabura. None se rwa Rutabura niwe murenge wo muri Musanze. Ariko se noneho mana yanjye uyu musaza amenya yanasaza. Aha turi ni Nyamirambo. Bivuye ko none nyiri Kigali. Ahubwo bro noneho uri kuntesha igihe reka mpite nge nanigendera. Amahanda ndangira wasi wandangira irangiza Nyabugogo. Ugiye hehe? Nyabugogo. Komeza aho ngaho durira kugezayo.
ariko noneho mana yanjye we rwa rutabura ni Musanze noneho bihuriye iyi si ntikina habe na gato. Nubona iri kuguhera ibintu byose ku gihe, ibintu biza byoroshye mu buryo bworoshye, uzamenye ko ari amarashya mugeni ya Sekibi. Byanze bikunze haba hari icyo Sekibi gushaka ko kirimo kiratuma kwereka ko ibintu byose byoroshye. Nta na kimwe cyoroshye muri iyi si. Ntacyo uzabona cy'ubuntu, ntacyo uzabona mu buryo bworoshye ngo tugende upfa gufata. Iyi si ntabwo ari ikibonobono, iyi si ntabwo ari umutumba w'insina, iyi si ntabwo ari nko gukeba amazi, iyi si ni urutare, ni ukugenda mu munyu ufite ibisebe. Iyi si ntabwo ari ikintu wakina nacyo. Ibaze nk'uyu mugabo wasize agurishije ihene z'abandi mu cyaro, udufaranga yajyanye i Kigali baratumwibye, imyenda atashye yambaye ubusa aragera mu mujyi w'iwabo ate? Ni ikibazo, byibazeho.